Mu murenge wa Ndera ababyeyi barereka uburyo bwo gutegura no guteka indyo yuzuye ubikora yita ku isuku kugeza igaburiye umwana. Abakurikiye ubukangurambaga bemeza ko indyo yuzuye itagoye kuboneka. Ikibazo kikaba ari imyumvire no kutamenya ibigize ifunguro ryuzuye. Ahanini ni imyumvire, ariko ubundi imirire myiza ntabwo yananirana kuri buri muntu. Bitewe n'uko ibyo tubona byose muri iyo mirire ntabwo biba bihenze, ahubwo ni ukutamenya aho ari kubikoresha, ubukangurambaga cyane buhagije kugira ngo babisobanukirwe kubikoresha no kubibona hafi. Turasaba kugira ngo tubone utwo turima tw'igikoni, tubone n'izo mbuto duteramo kugira ngo tubone izo mboga, tugire imirire myiza. Ukamenya ngo umwana akeneye ibi, imboga, imbuto n'amata, ibyo ngibyo niba byashobora kurwanya imirire mibi. Ku ruhande rw'abafatanyabikorwa bijeje abaturage ubufasha mu kubona uturima tw'igikoni mu rwego rwo gukomeza kurwanya imirire mibi. Ku batabasha kubona utwo turima tw'igikoni cyangwa abo batabona aho badushyira, nabo tubereka uburyo barengera ubuzima bwabo bakoresheje ibyo kurya dusanzwe tubona bya buri munsi buri munsi. Kayihura Felix, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ndera, avuga ko babona ibibazo bitandukanye bijyanye n'imirire mibi, harimo n'abarwaza bwaki batabuze ibyo bagaburira abana. Ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane, ariko twagombye kuba turi kuri zero. Nta mwana rwose ugaragaraho cyangwa umuntu mukuru ugaragaraho icyo kibazo. Iyo urebye ntabwo natinya kubivuga, ni turacyari mu gihugu kiyubaka kiri mu nzira y'amajyambere, aho dusanga dugifite imiryango ikenye, ibyo bita ko dufite imiryango itishoboye iba mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, bituruka ku mikoro, ku bushobozi, ariko dufite n'abandi bafite imyumvire batumva neza ikijyanye no gutegura indyo yuzuye icyo ari cyo. Akarere ka Gasabo hose habarurwa abana 15 bafite ikibazo cy'imirire mibi, 8 bafashwe n'indwara zijyanye n'imirire mibi ku buryo bukomeye, naho 6 bagaragaraho indwara z'imirire mibi ku buryo bworoheje, ndetse umwe ari mu bafite indwara idashobora gukira. Mutesi Elizabeth, i Kigali.